Welcome on TV7 Rwanda. Please click subscribe. Nizere ko umunsi wanyu akomeje ugenda neza cyane, ibintu bimeze fresh sana kabisa, ibintu bikomeje kuba byamera neza. Ndizera ko mwarimu ngombuye, ndizera ko harashize igihe kinini tutabana hano kuri TV7 Rwanda ku makuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Nizere ko mumeze neza cyane, nizere ko ibintu bimeze neza cyane. Abakunzi b'ekipe ya APR Football Club, ndizera ko mutigeze mutenguha cyangwa se mutengwa n'amakuru atandukanye yagezwaga cyangwa se yanyuzwaga hano, ariko ubu ndagira ngo twigarukire nk'ubundi nk'ibisanzwe uko tugera tubikora, ibintu bimeze neza cyane. Ndaza kugira ngo mbwira amakuru menshi atandukanye, ariko reka manze mfate umwanya nsuza abantu bose bagenda batwiga ko babana natwe umunsi ku wundi, aho ndavuga abantu bari iburasirazuba bw'u Rwanda, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru ndetse no mu mujyi wa Kigali, tutibagiwe n'intara ya gatandatu. Iyo vuze na gatatu mbavuze diaspora, nizere ko nabo bameze neza cyane, bagenda batwereka ko babana natwe umunsi ku wundi, ibiganiro byacu tubagezaho baba babikurikiye. Uyu munsi ndaza kugira ngo bwa kuri ekipe ya APR Football Club, ndetse nyine nkubwira n'andi makuru menshi atandukanye uba ugomba kuba wakumva, kugira ngo ibintu bize kuba bigenda neza, nawe ugende usobanukirwa byinshi. Ndaza guhera ku mukino wabaye ku munsi w'ejo, aho ekipe ya APR Football Club yari ifite umukino wa gishuti na ekipe ya Marine Football Club. Umusore witwa Aliswane Nobodo Johnson barigaragaje bitandukanye nk'uko abantu benshi bari babazi. Aba basore ba ekipe ya APR Football Club, Aliswane na Nobodo, ndaza nkubwira byinshi kuri bo. Ekipe ya APR Football Club yakinnye umukino wa mbere wa gishuti mu mwaka mushya wa shampiyona, aho yaje kuba itsinda ekipe ya Marine FC ibitego 2-1. N'umukino wabereye kuri stade Ikirenga kuri uyu wa gatandatu. Mu byibuga ko shampiyona imaze imisi 2 itangiye, ariko ekipe ya APR Football Club nta mukino n'umwe iratina kubera iri mu mikino ya CAF Champions League. Ekipe ya APR Football Club imaze gukina imikino 10 mu mwaka mushya wa shampiyona, ariko umukino umwe wonyine yakinnye none niwo yiteguriye nyuma yo gukina 2 yo gutaha stade Amahoro. Murabyibuka ko ekipe ya APR yakinnye imikino 2 hara muri stade Amahoro yo gutaha, ariko ikaba ari imikino 3 imaze kugera hara muri stade Amahoro. Harimo umukino ekipe ya APR yakinnye na Rayon Sport, hakaba n'umukino yakinnye na Police, hakaba n'umukino yakire Azam Football Club yisezera mu mikino ya CAF Champions League. Ko bimeze kabisa, imikino 5 muri Sekafa Kagame Cup, umukino wa Simba Day ndetse n'imikino 2 yahuriyemo na Azam muri CAF Champions League, ubwo yose ni imikino 10. Umukino kuri uyu munsi APR Football Club yaje kuba ikoresha abakinnyi bayo ifite kuri ubu ni ku munsi w'ejo, aho ekipe ya APR Football Club yakinishije abasore batigeze bajya mu ekipe y'ibihugu batarimo 8 bahamagawe mu ekipe y'igihugu Amavubi. Mu bakinnyi ba ekipe ya APR Football Club harimo abakinnyi 8 bari basanzwe bakina, ariko baje ko bahamagarwa muri ekipe nationale Amavubi nkuru, bagomba kuba bagendana na ekipe y'Amavubi kabisa hariya muri Libya. Mu mukino wo kuri uyu niko bimeze cyane, hahamagawe, reka none nze mbanze nkubwira abakinnyi bahamagawe mu ekipe y'igihugu Amavubi. Mamadusi na Pavel Nzira nabo baje kuba bahamagarwa n'ama ekipe y'ibihugu byabo. Kategera Eri ushobora kwerekeza muri Mukura Victoire Sport uyu munsi kabisa kuri uyu cyumweru. Uwitwa amakuru haravuga ko witwa Eric Kategea ashobora kuza kwerekeza muri ekipe ya Mukura Victoire Sport. Uwitwa Youssef Dauda yaje kuba aruhutswa, ndetse na Shimimana Ismail Pichu waje kuba atandukana na ekipe ya APR Football Club. Igitego cyambere cy'ekipe ya APR Football Club cyatsinzwe na Tuyisenge Arsene mu gice cya mbere, ndetse uwitwa Victor Mbaoma Chukwemeka kuri penalty aza kuba atsinda igitego cya kabiri, aho byari mu gice cya kabiri, nibyo byahishe itsinzi ekipe y'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda ya APR Football Club.
aho Impozamarira ya Marine Football Club nayo yaje gutsindwa na Usabimana Olivier, yaje kuba gitsinda kuri penalty. Ni umukino muri rusange umukinnyi mushya w'ikipe Johnson Nobodo Chidibere yigaragajemo, aho yaje gutanga umupira wavuyemo igitego cya Tuyisenge mu gihe yanaremye amahirwe menshi mu kibuga, yatumye abari ishyorongi bibaza impamvu ari wo mukino wa mbere akiniye ekipe ya APR Football Club kuva muri Enugu Rangers yari abereyemo kapiteni. Uyu musore Chidibere Nobodo Johnson yigaragaje kabisa bitandukanye. Abarebye umukino w'ejo baravuze bati uyu Nobodo agomba kuba yahabwa umwanya muri ekipe ya APR Football Club kabisa. Undi mukinnyi wigaragaje kuri uyu mugoroba ni myugariro Ariswane, wongeye guhamya impamvu na bagenzi be bibaza igituma atari yatangizwa mu kibuga. Uyu musore ni myugariro wa ekipe APR Football Club amwita Ariswane, yaje kongera kugaragaza ko ari umusore w'umuhanga cyane. Ni mukino ekipe ya APR Football Club yaje kuba itsinda. Uyu Ariswane yongera kugaragaza ko ari umukinnyi ukomeye cyane, ekipe ya APR Football Club igomba kuba yajya itangiza mu kibuga. Nyuma yo gutsinda uyu mukino, Marine FC itari ifite umutoza Yves Rwasamanzi wajyanye n'Amavubi muri Libya, ekipe ya APR Football Club izongera kujya mu kibuga kuri uyu wa kabiri ku itariki ya 3 Nzeri ihura na Mukura Victoire Sport. Ni mu mukino uzabira kuri Kigali Pele Stadium kabisa. Noneho reka nkubwire 11 ekipe ya APR Football Club yabanje bo ku munsi w'ejo ku mukino wa gishuti yari ifitanye na Marine. Burumva ko ekipe ya APR Football Club nyuma yaho ikinnye na Marine kuri tariki 3 bizaba ari kwa kabiri, agomba no kuba ikina na ekipe ya Mukura kuri Pele Stadium. Habanje uwitwa Ishimwe Pierre kabisa, ndayishimiye Tadiruanga Swane Frodouard Ramte Chidibere na Victor Mbawoma Byiringiro na Tuyisenge Arsene. Uwitwa Godwin aza kuba yatakira ekipe ya APR Football Club kabisa. Ko ibintu bimeze cyane. Ekipe ya APR Football Club yo yari ikomeje kugenda yitwara neza cyane. Andi makuru nakubwira nuko ekipe y'Amavubi yashyize hanze abakinnyi izifashisha ni mu mikino igiye gukina. Umutoza w'Amavubi naho ndamwita Torsten Frank Sprita kuri wa gatandatu ku itariki ya 31 byari ku munsi w'ejo yashyize hanze urutonde rw'abakinnyi 25 azifashisha mu mukino uzahuza u Rwanda na Libya. Amavubi yari amaze iminsi mike atangiye imyitozo yitegura umukino yo gushaka itike yo kujya mu gikombe cya Afurika, ariko hagomba kuvamo bake b'ingenzi bajya i Tripoli. Ku ikubitiro abakinnyi bane nibo basezewe, aribo Iradukunda Simeon, Kwitonda Alebaka, Kwitonda Ali bakinira Polisi, Ndimana Fabio wa Marine ndetse na Hirwa Jean Dodier wa Bugesera Football Club. Aba bakuwe mu mwiherero bitari kubera umusaruro uri hasi cyangwa imvune nk'uko byari bisanzwe, ahubwo ari uko umwiherero ugomba kubamo abakinnyi bake. Abandi bakinnyi batahawe amahirwe barimo Niyonzima Olivier Seif wa Rayon Sport, Imanishimwe Emmanuel Mangwende ukiri mu bikorwa byo gushaka ibyangombwa byo gukinira Ari Masoro yo muri icyiciro cya mbere muri Cypre. Imanishimwe yasimbujwe Ishimwe Christian ukiri gushaka ko yazakina na Zemara yo muri Maroc kabisa. Biteganyijwe ko abakinnyi batoranyijwe bagombaga kuba bahaguruka, bakaba bamaze kuba bahaguruka hano i Kigali kabisa berekeza i Tripoli, aho bazakina umukino wa Libya ku itariki ya 4 Nzeri mbere yo kugaruka mu Rwanda aho bazakira Nigeria ku wa 10 Nzeri kabisa. Murumva ko ikipe y'igihugu Amavubi ifite imikino myinshi itandukanye, abakunzi bagomba kuba abayishyigikira ibintu bikaza kuba bigenda neza cyane. Ekipe ya Rayon Sport kandi yo yaje kuba inyagira ekipe ya Adax ibitego 10 ku gitego kimwe. Uwitwa Robertinho asaba igihe cyo kubaka ekipe iryana.
umutoza wa ekipe ya Rayon Sport umunya-Brazil Robertinho Oliveira Goncalves do Carmo. Robertinho yasabye guhabwa igihe kugira ngo yubake ekipe ikomeye, ashimangira ko azabigeraho. Yabivuze nyuma y'umukino wa gishuti Rayon Sport yatsinzemo Adax Sport Club yahindutse Imena FC ibitego 10-1 ku wa gatandatu mu Nzove. Ati nk'uko bizaba bimeze mbere, inshuro ya mbere nza hano twatwaye ibikombe 4-5 byikurikiranya kubera ibyo kugira intego yo gutsinda. N'ubu nicyo kintu nshaka gukora, ndasaba igihe gito kugira ngo mbone abakinnyi bava mu ma ekipe y'ibihugu. Robertinho kandi yakomeje agira ati mfite icyizere kuko ndi gukoresha uburyo bwamfashije mu myaka y'imikino 5 ishize. Intego yanjye ni ukubaka ekipe ikomeye igizwe n'abato n'abafite ubunararibonye. Mu gihe Robertinho muramuzi neza, ngiye kubaka ekipe ikomeye ya Rayon Sport. Ikipe yanjye hano munyizere kabisa, yaje kuba aho icyizere abakunzi ba ekipe ya Rayon Sport. Uwo mukino wateguye nyuma y'uko shampiyona ihagaze kugira ngo Rayon Sport ikomeze gutyaza abakinnyi bayo, dore ko yayitangiye nabi inganya imikino 2 yahuyemo na Marine ndetse na ekipe y'Amagaju. Ibitego bya Rayon Sport muri uyu mukino wa gishuti byatsinzwe na Adama Bagayogo w'insheshe 3, Charles Bari na Paul Jesus ibinsheshe 2, Ikunda Bayo Justin na Omar Nyingi na Ishimwe Fisto. Ikipe yambara ubururu n'umweru izasubira mu kibuga yakirwa na Gasogi United mu mukino w'umunsi wa 3 wa shampiyona uteganyijwe itariki ya 21 Nzeri. Komeza kubana natwe hano kuri TV7 Rwanda ukande subscribe.